ikindi mugomba kuba mwarabonye hano cyangwa musanzwe muzi urabaza rimwe na rimwe minister ibintu bimwe abantu banenga mu rwego runaka kuki bitagenda bityo kandi ko twemeranyije ko bigenda bityo rimwe na rimwe akakubwira akagusobanurira ibintu bitandukanye n'ibyundi ubishinzwe wenda muri iyo ministeri ari buze gusobanura rimwe na rimwe umwe muri bo abafite ukuri ashobora kuba minisitiri uyu munsi cyangwa ashobora kuba umukuru w'ikigo runaka kiri muri iyo ministeri akaba ari uvuga ukuri ariko icyo bivuze ni iki icyo bivuze ni ukuvuga ngo aba bantu n'ubundi umukuru w'ikigo cyangwa na minisitiri ntibanavugana ni byiza bikorwa byakozwe umukuru w'ikigo arabizi ariko minister aracyahara kubwira ko nuko turacyafite ibibazo turacyashakisha warahara avuga ko bigishakisha uburyo bwo kubikora kandi byararangiye ahubwo ikigo cyarabirangije ariko there was no communication dicyo bikwerekana no kuvuga ngo uyu minister nta nubwo yavuganye na directeur general we kubera ko ubundi ibyo tumubaza byaranakozwe arabizi akabigusobanura neza akakwereka n'uko byakozwe akakwereka n'ibiriho ugasanga nibyo uti se nabazaga iki cyangwa minister yansobanuriraga iki kuyasobanuraga bitari byo ariko icyo bivuga ngo icyo usobanuraga bitari byo ntabwo abizi ntabwo azi ko n'ibintu byakozwe ubu ibintu nk'ibyo ngibyo tubishyira muri he kategori tuvuga ko habuze means habuze abazi gukora ibintu habuze skills habuze resources z'amafaranga habuze iki haba harabuze iki igihe resources zindi zose zihari why should we have a problem na communication kuburyo therefore gushyira ibintu mu bikorwa holistically bitazashoboka kwa ahantu byageze bitya birafungirana utavugana umuntu yahora yibutsa buri munsi ni umuco mubi ntabwo bijyanye n'umuco dukwiriye kuba twubaka kugira ngo dushobore kugera aho dushaka kugera nicyo nahitiyemo ku kintu cy'umuco umuco ariko ntekereza turaha dushakisha ibyo ariko ni umuco umuco mubi cyangwa kuba udafite n'umuco na busa ugenderaho muri twebwe twese uko turi hano na ngitangira nababwiye ese ariko kunde abantu bose ko mbona bari committed bafite commitment bafite ubushake ndetse mu byukuri hari n'ibyakozwe byiza ariko ni ukuvuga ngo ariko ibyakozwe byiza byagomba kuba byiyongereye wabyangiye iki wahisemo ibyiza bifite aho bigarukira hacariritse wanga ibigeze kure ubishoboye igisobanuro cyo ni iki uwo ni uwuhe muco ni uwuhe muco